ushobora kumukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime.rw. Imyitozo imeze neza kuko abakinnyi moralement cyangwa se mu buryo bwo kwitegura physiquement na tactiquement bameze neza. Abakinnyi badari Hervé yarakoze kuwa mbere ariko kuwa kabiri no kuwa gatatu yari asubiye mu Rubavu kugira ngo yitabire ubujurire, ariko mu kanya tuvuganye yambye ko ibintu byagenze neza mu buryo ejo azaza na wakore. Abandi badahari ndumva ni Iranzi muraza makuru ye ko yaragiye muri test muri Egypte. Abo ngabo nibo tudafite, abandi bo bose barahari kandi bameze neza. Twabonye mu bakoze ariko ntabwo harimo Kimenyi. Twabonye Kimenyi yamaze iminota myinshi hanze, Iradukunda Eric Radu, Sugira Honest. Ibibazo byabo bimeze gute? Yawe kuri Sugira kuri match ya AS Kigali yaragize imvune, ari umupira muri duel na Latif yaramuteye umugeri navuga no ku mugongo, yaragize ikibazo. Ubu ngubu ntabwo ameze neza ijana ku ijana, nawe ntabwo tuzafata risk yo kumukoresha kuri iyi match. Ive nawe afite igisebe, kinini cyane mu buryo aho ngaho ni secteur dufite abakinnyi benshi, dufite abanyezamu bane mu buryo ubu ngubu na kubandi nabo ni indi opportunity kugira ngo nabo tubarebe, nawe kugira ngo akomeze yivuze kugira ngo igikombe cy'intwari tumurekipere. Hanyuma undi ni Radu, Radue afite amakarton jaune atatu, niyo mpamvu mwabonye ko tutamushize muri groupe kugira ngo akorane n'abandi kugira ngo ari Samuel ari Axel tubamenyereze kuri ya mwanya kugira ngo turebe solution za samedi. Gakomojeho ari Samuel ari Axel mu bamenyereze kuri ya mwanya, ariko Samuel naturellement umukinnyi wo muri Axel. Ese abantu bakwitega Axel nka introduction ye muri cyangwa debut ye muri championnat muri uyu mwaka? Ejo dufite imyitozo iri tactique, ejo nzareba izo option ebyiri. Option ya mbere ni Samuel, option ya kabiri ni Axel, mu buryo turi bufate decision kugira ngo turebe ninde uri bubanze kuri match. Uyu munsi hari amafoto yagaragaye, ikipe ya Rayon Sport yamaze gusinyisha umukinnyi wo hagati mpuzamahanga w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, Ali Niyonzima. Waba wagize uruhare mu kumurekomanda kugira ngo atangire akazi muri Rayon Sport? Yamaze gusinya, byarangiye, wamwakiriye ute? Hari contacte zari zakozwe n'abayobozi mu buryo gye bambajije inama, nabwiye ko ari umukinnyi mwiza, ni umukinnyi wa ekipe nasional, ni umukinnyi ufite experience, ni umukinnyi ufite taye, ni ikintu gikonta cyane ku mu milieu récupérateur. Mu buryo defense yacu akenshi yahuraga n'ibibazo, abakinnyi dufite ntabwo tukavuga ko ari babi, nabona abakinnyi beza, ariko navuga ko muri registre yo kuba milieu purement défensif ari Mirafa, ari na Commodore, ari na Amran, nabwo bafite iyo qualité. Navuga ko ari abakinnyi 6.5 cyangwa 8.5, ariko uriya ni numero 6 wuzuye, mu buryo biri budufashe kugira ngo afashe ekipe. Tuzareba état de forme ye kuko yaramaze iminsi akina mu Barabu, tuzareba uko ameze kugira ngo dufate decision nimba turi bumukoreshe kuri match ya samedi cyangwa se muri tournoi ziri imbere n'izindi match za championnat. Tugarutse gato kuri iyi match yo muri weekend, Sarpong ntabwo ahari, Sugira ntabwo ahari, no kuvuga ngo solution ihari ni Yannick wenyine. Se Drissa Danyogo urwego rwo rubona gute? Se mwaba mwaravuganye na management ya equipe? Se ibyangombwa arabifite bimwe mira guhita kini match mutubwireho? Ubu ngubu transfer zabaye opened uno munsi, ni ukuvuga ko manager arimo kubikurikirana we na Sotel mu buryo ejo cyangwa se kuwa gatanu tuzaba twabimenye kugira ngo dufate decision nimba turi bubakoreshe. Ariko dufite n'abandi bahataka, dufite Yannick, dufite Gilbert, ni profil izindi zitandukanye kandi biri budusabe kugira ngo mu mikinire yacu duhindure uko dukina kugira ngo bariya nabo badufashe kuko bafite karite zitandukanye, bafite kugumana umupira, bafite vitesse, bafite dribble, bafite gushota mu izamu. Ibyo ngibyo byose tuzabigenderaho mu buryo nararebye na match ya Espoir ikina na Kiyovu. Ubu ngubu namenye point faible zabo cyangwa se point fort zabo uko bakina, mu buryo byose biri budufashe kugira ngo ari plan A cyangwa plan B turi bukoreshe kugira ngo iriya match iri capitale kuri twebwe kugira ngo tuzayibonemo amanota atatu. Coach, mu gihe gito umaranye Rayon Sport uri umutoza
mukuru uniyungirije twabonye wari introduje cyane Sekamana Maxime mu mwanya wo gukina uhagije ariko mu gihe wari kumwe na Espinoza ntabwo yigeze wenda ba nka nimero ya mbere cyangwa se umuntu wa mwanya munini mu kibuga iki cyahindutse se wenda mukiri kumwe n'undi mutoza wundi haburaga iki wenda kugira ngo Sekamana Maxime wone umwanya kuko ngo ari mu bashinyi ba forward ba Rayon Sports bizewe ni umukinyi wundi watugiraho iki wenda kuri karite wenda zituma muri no minsi uri kumwe umwanya urambuye wo gukina buri mutoza buri yagira filosofie cyangwa se uko abona abakinyi kuri nge nkunda abakinyi bari très technique bafite mobilité kuri attaque izo qualité Maxime arazifite hari Gilbert nabakinyi bihuta cyane nabakinyi baza gusaba umupira bashobora kudribla bafite ama qualité za bataka navuga gutyo aba baciza bose kugira ngo nabo tubaye chance kuko nabakinyi bari technique bakina umupira ariko ari nabandi batoza bumva ko profil izo bashaka n'umukinyi ushobora kuba défensivement cyangwa se iyo atakaje umupira uko nagomba kwireplasa cyangwa se uko agomba gufunga inyuma akagendera kuri ibyo ngibyo kugira ngo abo ngabo bafite race yo kwelimina yo kudribla cyangwa se yo kuba technique babashira ku Rwanda yewe mbafitiye confiance ijana ku ijana mu buryo no kuri match ndashaka kugira ngo nongere kandi mbaye confiance ari we ari ciza na Gilbert kugira ngo bazamuri icyizere cyabo gukora abakinyi beza kandi bazafasha ekipe yacu hanyuma utubwiye kuri Ari Niyonzima na dusubira gato batubwiye mu mukinyi w'umuri kipirateur rifu kuko abandi wenda uvuze ko bameze nk'aba playmaker ku ntumugake ese abo bakinyi wenda bari basanzwe muri uwo mwanya aragiye kuzamo cyangwa se ashobora kuza kubona amahirwe yo gukina ijana ku ijana uraza kubategura gute kugira ngo bazase nabiyakira mu gihe wenda Ari Niyonzima bazabamaze gufata football ni competition ari competition kwanza y'imyanya ifo yuko nawe nabwaza muri Rayon Sports kugira ngo abe titulaire indiscutable bizamusaba kugira ngo akore kugira ngo amerite place ye icyo ni cya mbere icya kabiri kuri filosofi yanjye ma chance abakinyi bose sinshobora gukinisha umukinyi umwe match 8 9 ubundi ari kwicana no kuvuga ko nabo bazagira opportunités zabo nkuko nari nabo bazagira opportunités zo kwiyerekana hanyuma football nabwo ari amagambo ni mu kibuga uzerekana mu kibuga ko amerita azakomeza kene tugana ku musozo w'ikiganiro tugiranye haraburi iminsi mike ngo isoko ryo kugura no kugurisha abakinnyi ku rwego mpuzamahanga rifunge twavuga tuti byarangiye abo mwa ari niwe wa nyuma cyangwa hari abandi mukifuza kubiganira mugirana n'ubuyobozi bwanyu kuko ubu ngubu tugendeye ku mategeko ya federation yacu ya Ferwafa baduha licence 30 ari azazariwe wa 30 urumva ko nta yindi licence twemerewe no kuvuga ko ari recruit ya nyuma twarangije murakoze namwe